Muraho neza, ikaze kuri Saito Ministry ni muri gahunda y'abagabo babiri. Mbere y'uko rero dutangira ikibazo cyacu cy'uyu munsi, reka turebe iyi video ya Donald Trump, hanyuma ndaza kubabwira ikibazo cyacu. So we are going to run the country until such time as we can do a safe, proper, and judicious transition. And it has to be judicious. Donald Trump ati, iki gihugu tuzakiraninga cyangwa se tuzaba tukiyobora. Icyo ni ikihe gihugu? Ni Venezuela, ngira ngo benshi barabibonye. Ubwo Donald Trump yoherezaga abasirikare muri Venezuela, bagafata perezida wa Venezuela Maduro, bakamujyana muri Amerika, akaba ariho ari gucirirwa urubanza. Hanyuma rero aravuga ngo icyo gihugu tugomba kugenza gute? Kugitegeka. Uyu munsi wa none turi kubona ibintu byinshi biri kuba nyuma y'uko perezida wa Venezuela afashe, Amerika iri kuvuga ku byo influencinga cyangwa se gushyiraho uburyo bw'imiyoborere muri Iran, muri Greenland, ndetse no muri Cuba, ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Ikibazo rero tugiye kuganiraho uyu munsi, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikura he imbaraga zazo? Ese Bibiliya hari icyo yabivuzeho? Tujyane rero mu buhanuzi bwa Bibiliya, hanyuma dusobanukirwe n'ibyo turi kubona uyu munsi, kubera yuko umuntu ashobora gutekereza ngo ibi ntabwo bindeba, ariko niba zifite imbaraga ku buryo zibasha kwinfluencinga uko ibihugu biyoborwa cyangwa se bitegeka, bifite uruhare ku buzima bwawe, bidatinze uzarubona. Ariko Imana yarabihishuye kugira ngo witegure, cyane cyane ko byerekeza ku gusohora k'ubuhanuzi bwo mu minsi y'imperuka buteguriza kugaruka kwa Kristo. Gusaba Umwuka Wera cyane kugira ngo abane nawe aho bishoboka, ubumbure Bibiliya yawe tujyane kugira ngo usobanukirwe neza kandi wibonera ko nawe koko ibyo tuvuga biri muri Bibiliya. Muri Mariko 13:33 Yesu yaravuze ngo mujye mwirinda, mube maso, musenge kuko mutazi igihe ibyo bizasohorera. Mu Cyongereza bakoresha ijambo ngo watch. Watch ni ukwitegereza. Ntabwo tugomba kujya muri Bibiliya ngo abe ariho amaso yacu agarukira, ahubwo tugomba kujya muri Bibiliya tukiga iby'ubuhanuzi, ariko to watch cyangwa se kureba ni ukubumbura amaso tukareba ibituzengurutse, kubera yuko Yesu yakomeje avuga ngo ku murongo wa 28 n'uwa 29, nuko rero murebere ku mutini, niwo cyitegerezo, ishami ryawo iyo ritoshye ibibabi bikamera, mumenya yuko igihe cy'impeshyi kigenze gute, kiri bugufi. Nuko namwe nimubona ibyo bisohoye, muzamenya yuko ari hafi ndetse ko ageze ku rugi. Ni ukuvuga ngo Yesu yarababwiraga ngo mwitegereze murebe yuko ibintu nababwiye biri gusohora. Bagombaga kubyitegereza he? Ntabwo ari muri Bibiliya, aho bitegereza ni mu bibera mu mateka abazengurutse, maze bakabona yuko ibyababwiye biri gusohora, bakamenya ko igihe kiri bugufi. Umwanditsi wanditse cyane cyane ku buhanuzi bw'ibihe by'imperuka, Ellen G. White, yavuze amagambo nawe asa nk'ayo ngayo asobanura ibyanditswe byera, ngo uyu munsi wa none tugomba kwitegereza uko Imana yagiye ifata ibihugu byo mu isi. Tugomba kubonera mu mateka ugusohozwa k'ubuhanuzi, kandi tugomba kumva uko ibihe bikurikirana cyangwa se events mu mateka y'ibihugu biganisha ku rugamba ruheruka cyangwa se intambara iheruka hagati y'icyiza n'ikibi. Ibyo tubona mu bihamya by'itorero muri 8 page 307. Ibyo rero nibyo turi gukora uyu munsi. Tugomba kwitegereza ibyo Amerika ikora nk'ikinyabubasha cyangwa se nk'igihugu gifite imbaraga ku isi, bihuriye he n'ubuhanuzi bwa Bibiliya? Ese hari icyo Bibiliya yabivuzeho? Twongere gatoya dutekereze ku buryo ki perezida Maduro yafashwe. Donald Trump atanze itegeko, abasirikare baragiye mu gihugu cyitwa ngo ni sovereign cyangwa se gifite ubudahangarwa, ariko ubwo budahangarwa icyo gihe ntabwo ari buhari. Hanyuma umuperezida arafashwe, ajyanwe mu kindi gihugu, agiye mu rukiko rw'icyo gihugu gucirwa urubanza. Ni mu bitekerezo, ntabwo ari ikintu gisanzwe. Haramutse hari igihugu kibikoze hano ku isi, ibindi bihugu byose byahaguruka bigateranira kukibwira ngo muri guhonyora uburenganzira bwa muntu, ibyo mwakoze ntabwo byemewe n'amategeko mpuzamahanga, ndetse perezida waba wabikoze yashyirwaho manda nawe agashakishwa kugira ngo afungwe. Ariko uyu munsi wa none isi yose iracecetse, kubera yuko imbaraga Leta Zunze Ubumwe za Amerika ifite nta n'umwe zifite. Bibiliya
byashoboka yuko nta kintu yaba yarabivuzeho. Nibyo tugiye kureba, ndetse tunarebe n'uruhare Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigomba kugira mu isozwa ry'intambara iheruka. Iyo dusomye mu Byahishuwe 13:1, hari amagambo avuga ngo ngihagarara ku musenyi wo ku nyanja, ngiye kubona mbona inyamaswa iva mu nyanja ifite amahembe 10 n'imitwe 7. Ibyahishuwe nicyo gitabo cyakoresheje ibimenyetso cyane. Aha rero ibyo tugiye kureba ni ugushaka gusobanura bimwe mu bimenyetso kugira ngo tuze kureba neza noneho icyo Bibiliya yavuze kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, twumva ibimenyetso kugira ngo tubashe kubisobanura, kuko Petero yavuze yuko nta buhanuzi busobanurwa uko umuntu wese yishakiye, ahubwo ibyanditswe byera byakwiye gusobanura ibindi byanditswe byera. Ibyahishuwe 17 rero ku murongo wa 1 n'uwa 2 haravuga ngo ngwino nkwereke iteka maraya ukomeye azacirwaho yicara ku mazi menshi, niwe abantu bo mu isi basambanaga nawe, abari mu isi bagasinda inzoga arizo busambanyi bwe. Aha ngaha turi kubona mu Byahishuwe 13 inyamaswa yavuye hehe? Mu nyanja. Hanyuma tukabona na maraya mu Byahishuwe 17 wicara ku mazi menshi. Ni ukuvuga ngo bifitanye isano. Amazi menshi muri make niyo nyanja. Amazi menshi bisobanuye abantu benshi, hanyuma inyamaswa bigasobanura ubwami. Hanyuma Bibiliya yagiye idekiriva cyangwa se isobanura uko ubwo bwami bumeze. Ibyo bikaba biganisha noneho ku miterere y'ubwo bwami, ku buryo witegereje amateka wabasha gusobanukirwa neza ubwo bwami ubwo ari bwo. Ibyo rero muravuga muti bikomoka he? Biri muri Bibiliya ubwayo. Daniyeli 7:17 arabimbwira ansobanurira impamvu zabyo, ati izo nyamaswa nini uko ari enye nibo bami 4 bazaduka mu isi. Ntabwo turi bujye mu by'abami 4 n'inyamaswa 4, ariko ndakurarikira kugira ngo kuri Channel Sat Ministry cyangwa se muri iyi link no muri description waza gucekinga icyo cyigisho twaragikoze gisobanura neza iby'izo nyamaswa 4 n'ubwo bwami uko ari 4. Hanyuma ngo maze waho ndarambira ati inyamaswa ya 4 izaba ubwami bwa 4 ku isi, kandi buzaba budasa n'ubundi bwami bwose. Kudasa n'ubundi bwami bwose byatewe n'uko hari uko Bibiliya yasobanuye karagiteri z'ubwo bwami bitandukanye n'uko ubundi bwami bumeze bigendeye ku miterere y'iyo nyamaswa. Ibyo rero turabibonye neza yuko inyamaswa mu buhanuzi bisobanura iki? Ubwami. Hanyuma rero mu Byahishuwe 17:15 hari amagambo adusobanurira amazi menshi icyo bivuga, cyangwa se inyanja icyo bivuga. Nuko arambwira ati ya mazi wabonye wamara yicaraho niyo moko menshi n'amateraniro n'amahanga n'indimi. Kuvuga ngo amazi menshi biri clear muri Bible, ni abantu benshi, amoko menshi n'indimi. Ni ahantu hatuwe hari civilization irimo abantu benshi. Ibyo rero biradufasha gusobanukirwa n'ubuhanuzi buri mu Byahishuwe 13:11, aribwo buhanuzi noneho burasa kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Izo nyamaswa zindi ntabwo tuzijyaho, ariko turashaka kwibanda kuri iyi nyamaswa. Mu Byahishuwe 13 hari havuzwe iby'inyamaswa yavuye mu nyanja. Inyamaswa yavuye mu nyanja, niba ushaka kubisobanukirwa neza, ni ubutegetsi bw'ubupapa. Kandi ibyo biri no muri Daniyeli, aho havugwaga inyamaswa 4, iya nyuma yari kuba itandukanye n'izindi. Hanyuma kuri iyo nyamaswa haza kumeraho agahembe gato, kaza gukura amahembe 3. Ako gahembe rero kashushanyaga ubupapa. Ushaka kubisobanukirwa neza, iyi niyo video nanone twakoze iri kuri channel, ndetse no muri description irimo, wayireba mu buryo burambuye. Rero mu Byahishuwe 13 havuga ku butegetsi bw'ubupapa. Hanyuma ubutegetsi bwabwo buri kujya gusoza, kuko mu murongo wabanje wa 10 havuga uburyo ki ujyanaho iminyago azajyana nawe azajyanwaho iminyago, kandi uwicisha inkota azayicishwa. Ndetse bari batangiye bavuga uburyo ki iyo nyamaswa yakomeretse uruguma rwica, aribyo byabaye ku bupapa mu mwaka w'1798, ubwo Napoleon yoherezaga umujenerali ukomeye agafunga papa, ndetse papa akaza gupfa. Hanyuma ubutegetsi bw'ubupapa busa nkaho burangiye officially, bwaje kongera gutangira kuzura umutwe ubwo Mussolini yahaga Leta ya Vatican ubutegetsi bw'ubupapa. Rero mu gice cya 13 batubwira ngo nuko mbona indi nyamaswa izamuka iva mu butaka. Iyo yari ifite amahembe 2 nk'ay'umwana w'intama, ivuga nk'ikiyoka. Bango ubupapa buri gusoza urugendo rwabwo, hari ubundi bwami bwari buri kuzamuka. Kuko hano natubwiye ngo mbona indi nyamaswa nyuma yo kubavuze ku bupapa. Ni ukuvuga ngo iyo nyamaswa yavuye mu butaka. Twabonye yuko
Amazi menshi bisobanura iki? Bisobanura abantu benshi. Iyi nyamaswa yavuye mu butaka bisobanura yuko yavuye ahantu hadatuwe. Hanyuma ifite amahembe abiri nk'ay'umwana w'intama. Umwana w'intama ni inyamaswa cyangwa se itungo rikiri youth, rikiri jeune, rikiri ritoya. Ni ukuvuga ngo ni igihugu gishyashya, ni civilisation itarigeze ibaho mbere. Kandi Leta Zunze Ubumwe za Amerika niko byagenze, cyari igihugu gishya cyatangiye ubwo abaprotestanti bamwe bahungaga bava mu Burayi bakajya muri Amerika, ndetse muzi neza yuko ubu ngubu Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuva kuri Declaration of Independence mu 1776 kugeza uyu munsi muri 2026 hashize imyaka 250 gusa icyo gihugu kibayeho, ugereranyije n'ibihugu nk'Ubutaliyani, Ubufaransa, ibihugu bikomeye byo mu Burayi n'izindi civilisation, Ubushinwa, Rusiya zagiye zibaho kera mbere cyane. Ni ukuvuga ngo rero ni ubwami bwagomba kuza bufite amaraso mashyashya, umwana w'intama ukiri mutoya. Igihugu rero gishya ari nako bita Amerika, ubundi bayita the new world. Kutagira ikamba ni ukuvuga ngo ugereranyije n'izindi nyamaswa zabaga zifite amakamba hanini, ariko ubu bwami bwo nta kamba bufite. Bisobanura yuko ubutegetsi budafitwe n'umuntu umwe kuko ari igihugu cya repubulika. Ndetse kugira ngo tubisobanukirwe neza, tugiye kureba inyandiko z'abantu benshi bagiye babivugaho, umwanditsi wo mu gihugu cya Irland muri icyo gihe Amerika yari kuzamuka yanditse amagambo avuga yuko ari ubwami butangaje bwarimo buzamuka, ndetse bukaba bwarazamukiraga hagati mu mutuzo isi yarimo, bukagwiza imbaraga n'ishema umunsi ku wundi. Niko byagenze. Ibyo twabisoma mu busobanuro bw'ibyashwe na Daniyeli kuri paji 429, igitabo cyanditswe na Uriah Smith. Umuntu wese ugikeneye yagisoma kugira ngo abone ubusobanuro. Kuba rero yari ifite amahembe nk'ay'umwana w'intama, icya mbere twabonye yuko bisobanura yuko ni igihugu gishya kiri youthful, ariko nanone bisobanura yuko nta mahane yari ifite principe zo gutanga umudendezo bitandukanye n'izindi nyamaswa zagiye zivuka bitewe n'imivurungano y'intambara. Ko nko muri Daniel igice cya 4 batubwira yuko umuyaga wahubukiye ku nyanja hanyuma havamo izo nyamaswa. Ni ukuvuga ngo ibindi bihugu byose byavukaga mu ntambara n'amarevolution ateye ubwoba, amaraso ameneka, ariko iki gihugu cyo cyagomba kuza nk'umwana w'intama kandi kikazamuka mu butaka ahantu hatari abantu, nta ntambara zibayeho, kandi akaba ari igihugu gituje nk'uko umwana w'intama atuza, atanga umudendezo, nta mahane, nta kurenganya. Dusoma rero muri iki gitabo ndibabwire aya magambo ngo igihe ibintu byari bimeze bityo, itsinda ry'abantu b'intwari, ahangaha aya magambo yahereye mu gihe abaprotestanti barenganywaga mu Burayi bitewe n'ubutegetsi bw'ubupapa mu myaka izwi mu mateka nk'imyaka y'umwijima, the dark ages. Igihe ubupapa bwategekaga, abami n'ibikomangoma bose bapfukamira ubupapa, kandi nta wundi muntu ufite ijambo usibye ubupapa, abapadiri ndetse n'abayobozi b'iby'iyobokamana. Igihe rero ibintu byari bimeze bityo, itsinda ry'abantu b'intwari mu by'iyobokamana biyemeje gushakira urwo rugero rw'umudendezo mu bya politike no mu by'iyobokamana mu misozi idatuwe n'abantu yo muri Amerika. Ari rwo rugero bari bamaze igihe kirekire bifuza, igihe bari bagikurikiranye intego yabo. Abantu 100 bo muri abo bakorerabushake b'impunzi bomotse ahantu hitwa Mayflower ku nkombe za New England. Amerika niko yitwaga, cyangwa se niko batangiye kwita muri iyo minsi, New England cyangwa se Ubwongereza bushyashya. Ku itariki ya 21 Ukuboza 1620, uwitwa Martin yaravuze ati aho niho New England yavukiye, kandi isengesho no gushima Imana nibyo byabaye kurira kwa mbere ku ruhinja rwari ruhutse. Ikintu gitangaje ni uko abahunze bari abakristo bashaka umudendezo w'umutimanama, ari nayo mpamvu Amerika ishingiye ku protestanti, ari nayo mpamvu igereranywa n'umwana w'intama. Ibyo rero tumaze gusoma turabisoma mu gitabo cyitwa The Pilgrim Fathers kuri paji ya 89 cyanditswe na Carlos Martin. Nguko ko Amerika yavutse, abo bantu bagezeyo bwa mbere mu mateka birazwi, batwawe n'ubwato ndetse bwaje kwitwa Mayflower nk'uko tumaze kubibona mu 1620. Ibi rero biraduhamiriza neza yuko ibi bivugwa mu byasho 13-11 bivuga kuri
Amerika ugereranyije n'izindi nyamaswa, yo yari ifite amahembe nk'ay'umwana w'intama. Izindi nyamaswa zagiye zikora ibintu bitandukanye ndetse binateye ubwoba, ariko uje ugasoma ku murongo ukurikiyeho cyangwa se igice cy'umurongo wa 11 cya nyuma, ngo iza kuvuga nk'ikiyoka. Nicyo kintu gitangaje. Hanyuma reka turebe ibindi biyiranga, kuko twabonye biriya bya mbere, ariko reka turebe n'ibindi ku murongo wa 12. Itegekesha ububasha bwose bwa nyamaswa ya mbere mu maso yayo. Ya nyamaswa ya mbere ni inyamaswa y'ubupapa itaremeraga umudendezo. Umuntu wayirwanyaga wese yamererwaga nabi, agatotezwa ndetse no kugeza ku kwicwa urupfu ruteye ubwoba. Na n'uyu munsi imizi z'umurayi ziracyafite ibikoresho byakoreshwaga mu gutoteza abantu. Itegekesha rero ububasha bwose bwa nyamaswa ya mbere mu maso yayo, ihata isi n'abayirimo ngo baramye ya nyamaswa ya mbere yakize uruguma rwayo. Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho ubuhanuzi buvuga yuko uzahatira isi n'abayirimo kugenza gute, kuramya inyamaswa ya mbere aribwo bupapa. Ngo kandi ikora ibimenyetso bikomeye, imanura umuriro uva mu ijuru ugwa mu isi mu maso y'abantu. Yatangiye nk'umwana w'intama, ivuza nk'ikiyoka, itangiye guhatira abari mu isi ngo baramye ya nyamaswa, ikora ibimenyetso bikomeye. Hanyuma rero iyobya abari mu isi, ni ku murongo wa 14, yabayobesheje ibyo bimenyetso yahawe gukorera imbere ya nyamaswa, ibabwira kurema igishushanyo cya ya nyamaswa yari ikomerekejwe n'inkota ikabaho. Aha ngaha ndagira ngo dupozinge gato dutekereze. Baratubwiye ngo izahatira abantu kurema igishushanyo cya ya nyamaswa ya mbere. Igishushanyo ni ugukora ikintu gihagarariye undi muntu. Amerika igomba kubwira abantu yuko bagomba kujya mu gisa n'uko ubupapa bwakoraga muri kiriya gihe, kandi icyo gishushanyo yaremye igiha guhumeka. Ni ukuvuga ngo uyu munsi hari abantu babona ubupapa bakavuga ngo ni umuntu umwe wicara muri Vatikani nta mbaraga afite, ariko icyo gishushanyo gihabwa guhumeka. Ni ukuvuga ngo kirongera kuba alive, kirongera kugira ubuzima muri cyo, ngo kivuge kandi kishishe abatakiramya bose. Umuntu wese utazemera iyo mitegekere yashyizweho, yagaruwe mu ishusho y'uko ubupapa bwayoboraga isi, imisengere, imyizerere, ibyo bintu byose umuntu utazabikora azaba agomba kwicwa. Hanyuma itera bose, aboroheje n'abakomeye n'abatunzi n'abakene n'abamudendezo, gushyirwaho ikimenyetso ku kiganza cy'iburyo cyangwa se mu ruhanga. Ntabwo wenda turi bugaruke cyane cyane ku kimenyetso, ariko icyo nashaka kubabwira ni uko mu gihe cya bugufi tuzabikora mu yindi video. Uramutse ufite n'ikindi kibazo wifuza yuko twaganiraho, wagishyira muri comment, kuko iyi nibaza Bibiliya, aho tubaza Bibiliya ikadusobanurira mu buryo burambuye. Ariko aha icyo nshaka gutinda ni uko iyo Amerika abantu babonaga nk'umwana w'intama, ibyiringiro byo gukira kwabo umudendezo, izihinduka igatangira gukoresha imbaraga, igahatira ibihugu. Uyu munsi rero turi kubona imbaraga koko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ifite. Hari abatekereza ngo ese koko birashoboka? Yego birashoboka, kuko turi kubona imbaraga ifite. Nta kindi gihugu kigenze gute kizifite. Kujya mu gihugu ugafata umuyobozi, kandi hano abantu batekereza yuko Amerika ari igihugu cy'umudendezo, freedom of speech, ariko mu by'ukuri ahangaha baratubwiye ngo ibyo bigomba kugenza gute, guhinduka. Kandi turi kubona uburyo kibiri guhinduka. Abantu wenda bashobora gutekereza yuko igihe kiri kure cyo gukoresha imbaraga kwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Oya, ibyo turi kubona uyu munsi biratwereka ko icyo gihe gisohoye, kandi turabihamirizwa na US Defense Secretary. Ariko icyo cyiciro uyu munsi nubwo cyitwaga Defense Department, uyu munsi bakise War Department, kubera yuko barashaka kuba aggressive, barashaka gukoresha imbaraga bafite mu kwinfluencinga uko ibihugu ndetse n'abantu muri rusange bakora ibintu byabo. Reka turebe video y'uburyo abivuga. Ahangaha yari ari kubwira abajenerali batumijweho by'igitaraganya aho bari hose mu isi, abajenerali bakomeye bo mu ngabo za Amerika. Ni ijambo yari ari kubabwira, abatangariza yuko hatangiye noneho icyiciro gishya. Welcome to the War Department, because the era of the Department of Defense is over. Mwakaza neza mu cyiciro cy'intambara, kubera ko imyaka y'icyiciro cy'ubwirinzi yarangiye. You see, this urgent moment, of course, requires more troops, more munitions, more drones, more Patriots, more submarines, more B-21 bombers.
It requires more innovation, more AI in everything and ahead of the curve, more cyber effects, more counter UAS, more space, more speed. America is the strongest, but we need to get stronger and quickly. The time is now, and the cause is urgent. hanyuma akomeza avuga ngo Amerika ikeneye abantu benshi bo kurwana, ibikoresho byinshi byo kurwana byose avuga lisite, kandi aravuga ngo tubikeneye ubu ngubu. Avuga ngo Amerika irakomeye ariko noneho igomba gukomera kurushaho, kandi ibyo bigomba gukorwa nonaha. Every day we have to be prepared for war, not for defense. We're training warriors, not defenders. Ati rero uyu munsi wa none tugomba kwitegura intambara, tugomba gutegura abarwanyi warriors, ntabwo tugomba gutegura abantu barinda. Yavugaga ko yuko igihe cyo kwirinda no kuba passive mu mitegekere y'isi kigomba kurangira. Amerika igomba kuba aggressive, noneho ikinfluencinga uko ibintu bikorwa, ishyizemo imbaraga ndetse n'igitugu. We fight wars to win, not to defend. Defense is something you do all the time. It's inherently reactionary and can lead to overuse, overreach, and mission creep. War is something you do sparingly, on our own terms, and with clear aims. Ati rero iyo wirinda ibyo ni ibintu biri passive, ariko iyo utegura intambara ugendeye ku byo ushaka on your own terms, ni ukuvuga ngo ni wowe ugena intambara uburyo uyirwana, hanyuma rero ugatera ugakora ibyo ugomba gukora. Ahangaha rero ntabwo turi birebe yose, ariko icyo yashaka kwimfasayizinga ni uko Amerika igomba gushyira imbaraga mu bintu byayo. Hanyuma ikintu gitangaje ngira ngo tugarukeho ni uko iyi video yashoje ari kuvuga uburyo ki Imana igiramo uruhare. Nicyo kintu gitangaje. Ntabwo ibi bizakorwa mu izina rya politiki isanzwe, ahubwo bizakorwa mu izina ry'Imana. Ntutekereze ko aba ari abasirikare bicaye gusa bari mu bya politiki, oya, ahubwo yavuze uburyo ki, kuko uyu ni umuntu ukunda kuvuga cyane ku bintu byo gusenga, ndetse akavuga n'uburyo ki Amerika igomba kwishingikiriza ku Mana mu gukora ibyo ikora. And most of all, Lord, please keep my soldiers safe. Lead them, guide them, protect them, watch over them. And as you gave all of yourself for me, help me give all of myself for them. And amen. Soje rero ababwira ngo isengesho ahora asenga nuko asabira abasirikare be kandi yifuza yuko nabo babikora. Hanyuma akavuga ngo urinde abasirikare banjye mu byo bakora. Ushobora gutekereza ngo wenda ibyo nta hantu mpuriye nabyo, ariko bashobora kubyitira kurwanya ubwihebe, nk'uko uko bafashe Maduro, abandi baperezida bagiye batandukanye bakabacira urubanza, baba bita ibyihebe. Kavuga ngo njye ntabwo ndi ikihebe, ntaho mpuriye nabyo. Ariko ndagira ngo ngusobanurire iki ngiki. Niba wizera iyi Bibiliya by'ukuri koko utaryarya, kandi ukaba wizera interpretation literal, cyangwa se ukavuga ngo ibiri muri Bibiliya byose uhereye mu itangiriro kugeza mu byahishuwe ni ukuri nk'uko Bibiliya ibivuga, uri mu cyiciro cyitwa aba fundamentalist. Iyo turebye muri Journal of Terrorism Research cyangwa se ikinyamakuru ku bushakashatsi mu bijyanye n'ubwihebe, badusobanurira yuko, cyangwa se bari kuvuga yuko fundamentalism ari ikibuga cyiza cyo gukuza ubwihebe. Kandi fundamentalism hano bakatubwira yuko ngo umuntu wese muri definition batanze ufite unwavering faith to a religious belief system, ni ukuvuga ngo ufite kwizera kutanyeganyega, udashaka gucompromisinga, uwo muntu wese ni umufundamentalist. Kandi uwo muntu wese afite ububasha bwo guhinduka ikihebe, kuko badusobanurira yuko ubwihebe ni violence cyangwa threat of violence bikorerwa abantu barenze umwe. Ni ukuvuga ngo ni ihohotera cyangwa se gukangisha ihohotera rikorewe abantu benshi hagamijwe guhindura uko abantu batekereza muri sosiyete, mu bya politike ndetse no mu by'idini, mu rwego rw'imitekerereze. Ni ukuvuga ngo umuntu wese ufite ubwo bubasha. Kandi mwibuke yuko no kuvuga speech basigaye babyita violence. Uramutse uvuze ngo aba bantu bafite imyizerere ipfuye kandi bazarimbuka, ibyo nabyo bishobora kwitwa violence. Kandi niba ufite kwizera yuko imisengere yawe wizera ari iy'ukuri, uri umufundamentalist. Ni ukuvuga ngo rero uri ikibuga cyo kuba washyigikira iterabwoba n'ubwihebe.
igihe turi kubona leta zunze ubumwe za Amerika zatangiye gukoresha imbaraga kandi zikagaba ibitero ku byo bita terrorism, abafundamentalist bizera Bibiliya bose bakwiye kubona yuko igihe kiri bugufi kandi gisohoye kugira ngo ubuhanuzi Bibiliya yavuze mu Byahishuwe 13 bugere, kandi Imana nifuza yuko dukanguka tugakora icyo dusabwa gukora mu izina rya Yesu.